Yakubitaga intuza agakoni ka hano mu gahanga, ariko Mbese wageze ko amata ameze gutya? Mu kanwa. Amazi. Hano hari aho yazaga aja hano mu kuboko. Utaramenya gukota, ubwo ni urukamyo. Oya. Agace. Nyine umuntu Shekure. Nyine aya agashekure, ariko agashekure Kuko agashekure kabaga kenshi kavuye namwo hano ari kugenda kubera kunanirwa gufata ibere ry'inka cyangwa uba utaramenya no kuvurugana uko amishikoko kumwe. Noneho kubera ko wakomeza doro n'inka noneho yamajije itayifite amata ameze mabi mu icyenda, urabona ngo doro ugakama amata y'agashekure. Amata y'agashekure ni amata atari mu ifuru. Akaba nk'amazi. Ni amazi. Ni amata nyine Usore. wagira ngo bayakamye. Ntiyanaryohaga, sinzi. Yanaryohaga. Ngira ngo nashize no mu cayi ntiyokora, yabaga ari amata asuzuguritse. Oya, yabaga ari amata gusa nta furo ryabaga rihari. Ubundi umuntu uzi gukama enda urafuruganya cyangwa akama vuba vuba n'ukuboko kumwe, amata akaba agarukira nkaha hano hose ari ifuro. Aho wamenyeraga ko umuntu atazi gukama ni hehe? Utabizi. Yarakamaga amata agashoka hano. Agashoka. Urukamyo. No gufata ibere. Gufata ibere. Ahanini hano ugasanga umuntu w'umugabo karaka, bibaza ko hari abagabo bavuye ruguru batazi gukama. Rwego. Hari uwo bageze batwereka, ntavuga izina ryiwe, ariko ngo tekereza mu kantu kawe ntazi gukama, ariko rero Ariko kandi umuntu utazi gukama neza, hari n'igihe yajyaga gukama atarabimenya neza, agakama amata atari menshi. Kubera iki? Akamiza inka. Cyangwa se ugasanga Nk'ikamiza, gukama inka imwe gusa. Haba hari Wagira inka ngo ari ukama inka nabi nyinshi. ikamiza. Kubera inka igaye ikami. Ikamiza. Ikamiza ya igahisha amata nyine, ikahita irangira. Kubera iki? Kubera ko umukamyi atazi gukama neza. Hakaba n'inka zimwe zikomeza, inka ikomeje ikamunanira. Ugasanga winaganitse. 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 Wibutsa akandi kantu, ari ugiye kuvuga. Cya gihe arega inka ikazigira ikagira nk'udukomere kw'ibere, batwitaga Ibisare. Ibisare. Ibisa. Amazi. Wayikora gutya ikamirengeza, wakora gutya ikamirengeza. Kuko urengeza gusa hagiye wayikoragaho noneho ikayibabaza cyane. Amazi. Kandi inka, uzi ko umugari w'inka burya itawukubita ni hano mu gahanga yaregeraga, ariko ni umugabo, abona umugabo n'akadete. Izindi bintu zo mu bwana, urumva kandi kari keza cyane, ariko kageza kababaza. Noneho ukamenya igihe inka ziri buhindure, ziri butahire, wowe ukaba uri umwana uri buje kwinjiza utunyana, kakaba kagenda kamwe k'umutavu k'amanyange. Kiruka kiruka. Kiruka, ukagenda wagakonkora, waje kugashitsa kw'iruri, kaba kari iruhande kakiruka kagashamira, ugakiruka inyuma kugeza za nyina ziri. Ugataganga. Ugataganga ukamurira. Hahagaze aba n'igihe ziruka nyine zose zikiri amashashi, nka zingahe zikiri imitavu, ukamutangira guseme ko aho ruragakuri zakunaniye. Wowe utinye ko bagukubita. Amaze zirosa. Wagira amahirwe zikinjira mu iruri. Ukakinjira. Umuhembezo. Amaze ukagakubita. Uzi ko inka zitagaza uzi ko hari igihe wakubitaga inka neza neza nko ku ihembe ikamigira gutya. Kandi ikaba yaba Ikaba yababaye, cyangwa kuzuru ukazikubita hano ku mazuru. Akabona abavyeyi bamwe b'amanyanga. Abavyeyi bamwe b'amanyanga, ni ukuvuga ngo bakubwira ngo mwiminde hakaba akanyana kavuga ko umusiga urukonda aha, kamusobokora inka. Gutya. Tubana n'umuvyeyi tubana aha, sinomuvuga gusa hano, inka z'amasobokora. Murekera. Akagukubita kandi akanyana kakunaniye nawe ndagukubita, waje gufatira hano kakazungurukanya, gufatira akazungurukanya. Cyangwa izindi zikaba zimena azirora agahore. Cyangwa Ariko abavyeyi bakera bari bakazi. Bari bakaza barakubita. Cyangwa ukamwenda. Cyangwa akakubwira ngo rekura rwa nyanaka. Ukarekura itariyo. Ukamwikuraho Iyo ibirondwe. ni beef. Ibirondwe ukayikuraho ibirondwe, ukamugenda ukabishyira mu ziko. Ibirondwe. Ibirondwe. Babishyira mu ziko. Birabiturika. Cyangwa baziye inkoko, kugira ngo iyo babikuraga Bazi inkoko, hakaba n'ubwo ubijyana mu ziko bikaba biturika turi ibirondwe. Akandi kantu nibutse kera iyo twabaga turi ingufu. Inguha, inguha. Yagaze ifata inka cyane imwe ugakura ikanga. Inguha ni nk'ikirondwe ariko utaga ubwoko bw'ikirondwe. Iyo Nini ibikaze. cyane ibikaze. Ya. Ni nazo zagiza zibangamira inka bakuriza Cyane. mu matwi cyangwa muri Ariko ku ndondo ntibapuriza. Barapurizaga. Bamwe na bamwe. Twebwe muri Byura habaga idani. Barapurizaga ko habaga ibirondwe ahantu hose bapuriza nuko hari ibirondwe. Twebwe iwacu muri Byura bakoreshaga idani. Igipurizo. Mapara kino gipurizo cyo guheka cyo nakiboneye ruguru. Ah. Ariko muri Byura bakoreshaga idanke bihimbye umuyoboro, bakayoboreramo amazi, bagashyiramo umuti. None nk'ikazi zikoga ko muri, okay, ni mu nyine ni nka forme ya piscine ivanzemo umuti. Ariko Iriya cyose- za Uganda mu Mutara na hehe barabikora ngire bafite amadamu. Kandi kantu nibutse turi ku misitari ku ishuri mu gitondo twagiye, eh? Mbere kwanza yuko tugera ku ishuri bukereza, eh? Kwiruka ngo hasigaye ngo iminota, ngo hasigaye ngo harabura iminota 2, eh? Amanyanga yo ku masomo tukabiga mugenda mutoze ku maguru. Aho niyo nari Umwarimu w'amanyanga niyo nari ngiye kugera. agenda cekinga uko umwana yoza. Uko woza amazi akakubira. Akabigiye mu isi y'ikime. Ku Kirundi. Kumbe akamashishura hano. Iyo cumye ikime Agashishura gutya. Geography. Kandi ahagaze aherera mu bakwanza Amazi azamura mu bakuru agenda areba. Kandi kuriya habagaho abarimu b'abagizi ba nabi. Abago. Akagukubita cyane. neza ukanoga neza neza. Amazi yabaga hari amazi yari kubura. Amanyanga n'abana gusa tutagaza. Amazi yari kubura. Kogaga ikime. Ukagenda ku kime, ukagenda ukagira ngo- ukava iwanyu wakereje. Shaka mo wisiga isabune gusa. Ukabona nta mwanya wo koga ku maguru. Bamugenda baje gushika ku masomo kare bahandi hari kugwarika kuri ikime kurura nk'amaguru gutya ukagira gutya. Cyangwa ukisiga isabune yonyine. Uzi isabune yonyine noneho kugira ngo igaragaze umwera, eh? Isabune yonyine agashishura gutya. Noneho hakaba nk'igihe batangira gukubita bagera nko mu murongo wa kane wenda ari 60 ukamuvamwo ukamujamo mubo bakubise, eh? Amazi bakura. Ariko akubonye. Keraga barangije gukubita 30 hasigaye 3 hano ukama winyegeza gutya ukama wishira muri wa Kandi murongo. bari ikintu caryana ni inkoni yo ku Murundi. Abarimu bamwe batari bakireba izo ku Murundi kubita no mu mutwe ukamusanga. Cyangwa abarimu bashinzwe kubakubita ngo mwavuze ikinyamurenge ku masomo bakoreshe akantu k'agakarito k'ijana akubwira ngo wowe niwe bumishe mbere turayiguhaye, nawe nuvuga kayiguha, nawe nuki uwo wumvishije akivuze ukayimuha. Noneho nyuma yaho récréation irangiye mwinjiye mu ishuri agahagurutsa wa wundi yayihaye, nawe ukavuga ati naje nayihaye divine, tambuka divine imbere, naje nayihaye uyu, mwese imbere mukaja gusigura. Ku ishuri. Ubwo babaga bashaka ko muvuga iki? Igifaransa. Igiswahire. Igifaransa, kwigisha kuvuga ururimi nyine. Ariko byatumaga abantu bamenya, abana bamenya ururimi. Cyane, niyo Natwe hano byarahabaye. Ya, ne mu byarahabaye cyangwa bakatwandukurusha. Okay, muze nk'impuzu bakumva amazi agahita agweza muzogenda uzane mukonjige amaveri konjige ngo ku mata yose muzoze bayimenya. Cyangwa habagaho n'abanyeshuri bamwe mwagera gutya mu ishuri mufite nka examen amazi akaba abanyeshuri we agatungwa no kwiba gusa. Gutirisha. Gutirisha akaba areba uwawe yandika uko yayandika kose warangiza nawe ukamuyandika iwe gusa n'ubwo buzima. Kwiga ntibibamo. Kwiga ntibibamo, atunzwe no kwiba gusa. Bazajya nko gukosora bagasanga mwanditse ibi. Amakosa amwe. Amakosa. Amakosa. Bariya kenshi babibonaga kubera ko nabo ni abanebwa, ubunebwe bwatangiye. Uzi ko wasangaga n'indaraza bakabura ngo mwubake indaraza yayo. Abafurera bimanaga amaji kuri abafurera ibyo batangiye none kuba ngombwa ngo mpe mwansoro. Kandi cyakwerekaga umuntu wananiwe udafite ijibu yagaze amakomeza akabyivugisha agasa nkaho ahayabyibuka Kandi kumbe ni pi icyakwerekaga ko agize cyangwa uti ikaramu ukanya ukumva ikaramu iratakaye arayitoye ikaramu kandi Ariko kerera. ibyo nyine birahaba amasomo. We ibyo ngibyo zo ni ibyavana byiza. Uzi umwarimu umunyeshuri utize neza mu kizami guta ikaramu. None ugasanga babahaye umwarimu surveillant ufite rigueur uzamubona arasiya gukunda uki ntabwo ukura ikintu utize. Maze nabo Wenda bakakwicaza ino imbere. system anglophone yo ni anglophone yo ni. Ni sawa, abantu ntabwo yakoze homework ngo ni uko ibiki na ibyo, ariko mbere utize Uzi kukwicaza imbere. Barakuba. Imbere ga turi bukopere n'aba bantu. Aya, imbere. Ntamuhera muri aba. Imbere hari Uhindukira habi. gusa. Imbere hari habi. Eh? Inyuma niho hari heza kugira ngo urebe situation. Inyuma kubirofa. Zo Ariko umwana wiyemera akenera ngo yicare imbere aho batamusakuriza. Ntabwo. Umwana wiyemera akaza akunda kuja imbere. Agenda aho batamunyora mu bwoko bw'irya kabiri. Noneho umunsi umwe higera kuza akantu ko kumenyera kubesha amapwe mwafashe, icyo bitaga paire. Eh? Ndabyibuka, noneho batangira guhamagara kanaka 10 sur 10, kanaka 10 sur 10. Kumbe jewe nanafashe make ndiyongera. Hari ukuntu wabyiyongeraga, eh? 079. Ugashyiraho rimwe imbere ya rya zeru, imbere ugashyira zeru, cyangwa imibare yarahindukaga, izeru wayigira n'umunani. Nuko 10 sur 10 nabo nari nzi bibipfu 10 sur 10, nkumva aratambutse, kanaka nawe yavuze 10 sur 10. Wenda nari kubera ko ntari mubaswa cyane, reka mvuge 10 sur 10 ngo amene tonkaye. Ukabona. Ayi wowe ukaza utiragiye mugenzi wawe. Yes. Ndayitwara amasoma ku kijarada, izina ritari rya uwo mugore. Yarankubise, kandi yarankubise. Kandi icyambabaje ni uko bamwe muri bazabifuzaga bahagaze, bicaraga inyuma ku ntebe zibiri z'inyuma. 10 sur 10. Eh? Abaderanje. Abaderanjeri batagira n'ubwenge. 10 sur 10, nanjye ngo mbivuge kandi nicaye mu bo hagati, siko wenda ntari no mu banyuma cyane. 10 sur 10 cyangwa nk'iyo baba bakubwira ngo Nimba ari ikintu cyageze gitera ubwoba, proclamation. Mwagiye gufata Umurundi baje umwana. Ukabona noneho ukumva barahamagaye, buri muntu wese aba azi Umwanya we. ikibanza ushobora Aranje. kurimo. Hafa. Wabonaga utari utazamusiga. Ku buryo bahamagara aba mbere ntubyiteho. Uburyo yahamagara aba mbere ukavuga ati: "Ah, sindimo." Ibyo ntibindeba. Ubu uba wiyizi mu mutwe. Ipfupa sasa. Umunsi wo Wageze muri gutangara. 15 kandi imbere babanzaga kuvuga. Umunsi wo gutangaza. Hafashe bano. Uzinze. Hatsinzwe bamwe, ubu uvuga ngo hafashe nka 22, ukumva bageze mu 10, 19, turi ukavuga ubuzima bwahagaze. Ibipfu, umunsi wo gutangaza mukaba muhurira nkiriya kiriya mu baturika, ngo se ngo biti ngo ni samu nzinduke ngira ngo ku kiziba. Ngo bantumye ngo nagize ikibazo. Ngo nagize ikibazo. Noneho bagera imbere, ngo se ngo ndakanaka mwamboneye, ngo uyu munsi ngo no gutangaza amapwe ngo duhurire iriya. Kandi Akama azinduka agenda butarashe. Ko ari umushi wigeze kumuteza izihe rusizagira kuri matematike, kandi hari ukuntu matematike yakazigira amapwe menshi nka 80. Bayikoraga. Ari mu wa gatanu. Primaire. Ba primaire. Oya. Ba secondaire. Narangiza turayikora, noneho ngo nangize namasanga zose nabyishe, wajya kunkorera mpamagara ngo nize hano. Amaze akazamagira gutya, noneho agira gutya ngo aruhe nkama mufata nja ngo mufata ukuboko. Bariko gukomeza kubikora. Nawe akazamubwira ngo amazi amuteze, kandi bari bagira nabi, yamara iconga neza, yamara igira umutwe w'umuntu mwiza n'amatwi n'amaso n'akanwa n'ubwanwa byose. Abantu barakunda amasomo. Uzi icyo bita iriya kuru bayitaga gute, biriya bintu bababazaga, Ah, nka mate ngo nuwuhe musozi ngo muremure ngo hano iwacu? Si geography? Yari geography. Geography. Yari geography, ngo nuwuhe musozi ngo muremure ngo iwacu, ngo muri aka karere, ukamuvuga utari wo. Eh? Kandi hari nk'umusozi tuzi neza ko ariwo muremure, kandi ukabamenya ugeze hanze abandi baguze ngo bambajije bagenda kuri wenyine, ngo nuruhe ruzi ngo rurerure ngo hano iwacu. Ikindi kintu cyari gitera ubwoba, noneho hari abantu bamwe bibeshaga kugira ngo yikomeze. Urabona weza murangiza nka examen, nawe kwibuka uko wari uvuze, hari ubwo mwarangizaga nka examen mugasohoka hanze, agahora abanyeshuri bamwe baba yuwaye. Atangira kuvuga ibisubizo. None bagatangira kuvuga ibisubizo. Umara ukamusanga. Noneho ipfumpa. Ukazamucika intege. Ariko usanga abanyeshuri bamwe baba abantu bafase muri kubwirana hanze, akishima zose ukagira ngo examen yayisoje. Ngo naje nicyo nakoze, ngo naje niko na Byaza. Wese ukibaza wa musore wawe ariko usa. Kandi iyo babaga bari kubivuga ntiwabishakaga, ariko rimwe na rimwe ugakenera kubivuga. Kuzumva. Eh? Ntukenere ko babivuga, ariko kandi rimwe na rimwe ugashaka ngo mucoma ngo babivuge ngo numve byibuze, maze bavuga icyo wakoze noneho nyacu. Kandi mwagenderaga kuri wa wundi ku wa mbere cyangwa wa kabiri mu ishuri. Icyo yashize. Uzi ubu wa mbere icyo yashizeho. Abajenesi barabikoraga fure, akaba basubira muri bya bindi byose, ukamusanga wataha Uruhuka. Abe n'ikorari niba muza mwiga ikorari uwo munsi turi we ukamugenda. Ubuzima bwahagarara. Kandi niba ari abafurero babisubiyemo. Kandi mubemera. Abafurero nibo babaga ari aba mbere. bagiraga ubwenge bwinshi. Ariko Rero nk'umunsi masamba. Eh? Ariko nk'umunsi wo Aba kwishyuza babaga ku ntuza bize. Kuri assemblée bagiye nko kukwishyuza akaba bisaba mu gifurero ngo nyoko ndazi ufaranga kuba. Muze mwifure. Ngo twafite ibitakoze ngo ndazakuba. Ngo ngo mayanga. Ngo mayanga we, ngo asakane mesi kibuzi ngo lwakashatu bari gwete. Ese ko biracyariho kwirukana umunyeshuri nta mafaranga kuri examen, utakora examen utiyishyuye, biracyariho? Zobura. Cyane. Ntabwo zobura. Biba bihari. Cyane. Abiruka maze abanyeshuri noneho babanebwe. Byabaga ari bibi kandi uzi ko iyo examen wenda nta remplissage uri gukora, iyo ni examen kandi ishobora gutsindira. Kandi wenda urayumva we cyane. Ahubwo ukamubura gusa amafaranga ngo nuko ngo dukore examen. Turabibuka abanyeshuri b'abanebwe kubaka indaraza iyanyu ikaba ihora igwa, mwagira ngo muricara bande bari hejuru. Kandi hakaba buri bikosho buri wa gatandatu habaga kwirirwa twubaka indaraza, twubaka hadaciye kabiri kuberaga abo mubanaga ku ndaraza ngo twubake abanebwe, abantu b'abashanga bakaba bakora utuntu Kazi. utugozi tw'inondwe tudakomeye tw'amazi. Njyewe nicaye. Agakoma mwica ishuri rigeze kurwa biraguye ngo dupfa kuyicaraho gutya, bamwe barazamutse hariya, abandi bameze hano hasi bari ku migano yacitse. Hari abanyeshuri bamwe bari bazwi nk'aba expert gusakuza, bumwe mwarimu akamukubita atari Kandi umunsi umwe yasiba mukaba mubwira nk'inda. Oya, bumwe agakubita atari bashakuje, ariko akakubitwa bakamuvuga ngo niwe waporofita ikinyoma gusa. Ngo bagaza basakuza ngo bagashyiraho lisite, ngo muri ya lisite bashyizeho y'uwasakuje ngo bagashyiraho ngo n'umushinga utasakuje kandi utarigeze aza. Cyangwa bakaba ngo uzozana amazi ejo akajerekani ukaba ugakura nko Amagi none basigaye bafite amagi ngo uzana amagi ngo kubera ko wasaba igihano punition cyangwa buri posho. Amara abakayageza. Bakayarya abarimu cyangwa abarimu bana b'ishuri b'abanyeshuri b'ibipfu ngo muzozane imigano ibipfu, akaba hari umugano mwiza muremure ushinga biva nk'aho ukagera nk'iriya yawikorera wowe uroro kuri travail manuel, batumye ibiti cyangwa imigano cyangwa imigozi, akamazana igiti cyiza cyashishe cyiza kizamuye wogira ngo niwe wakigoroye. Niyo byari ibyabo. Eh? Bapfurera. Ngo bagahamagara nk'izina rya kanaka ngo nazane ngo icyo yazanye ciwe, iwe ntiyabaga yagishize hafi aho kubera kuba kirekire, akama agenda ukamubona gishize hano ku rutugu kiva nk'aha niriye wasaka amakubita mu mashi, mwarimu akaba mutureba ari umunyeshuri district akameshaho mwese muba mureba. Bigeze kumpeza punition ku Nyakirango, barangiza bamwe bavuga ngo nzozane ibiti nimba ari 50. Noneho ngo ndangize namagena nkabitema nkaba mbishyira mu nzira gutya. Noneho abakobwa twigana twabanaga muri korari ku Muramza bakaba basanga nahangayitse, umwe akaba yikorera igiti, uwundi igiti, uwundi igiti. Bakagufasha. Ngo bakamfasha. Kugutwaza. Ngo bakantwaza, naje kubi icyuya kama nyine gusa ndahangarara neza neza. Ibiti 50. Amasomo, ubuzima bwa kera bwari bwiza. Ubuzima. Bwari bwiza cyane ya nk'izo gatoni yaravuze byo kwirukana ahagaze nk'iyo bagukura mu bandi banyeshuri nyine baba bakwirukana apere yo kwirukana. Ariko n'ubu niba biza bikorwa n'ibintu. Abana b'abanyabwenge bagendaga bari Nonse kurira. Nonse ngaho fata nk'icyo kintu, kwirukana umunyeshuri sibyo? Yarize umwaka wose, kandi iyo ni examen wenda y'amanota menshi ishobora gutuma azamuka mu ishuri, atsindwa cyangwa Agatsinda. Cyangwa agatsinda. Noneho ni gute ushobora kumbwira ngo kubera ko wabuze amafaranga ku ishuri umwaka, kandi ntabwo ntiyanze kwishura ideni, sibyo? Wenda bigeze, niba n'ubu nyine bibaho, bigeze muri ico gihe ntameze neza, no umuntu ntahora ameze neza nyine ku mufuka. Noneho rero uhisemo kumusohora kandi atanze kwishura ya examen mutsinde, kandi n'ubundi azishyura. Kandi ubundi azishura asubiremo umwaka. Ariko ubu ngubu ukuntu basigaye babigenza, barakureka ugakora, none ntibazaguhe ripoti, ntibazaguhe bulletin. Aho ni sawa rero. Ibyo ni byiza cyane. Uzi abanyeshuri ukuntu bariraga? Umwana yarariraga, ariko abanyabwenge. Oya, tuzi iyo nyine. Ababazwa bo hari igihe birukanaga abatarishyuye, n'uwishyuye agahabwa akagendana n'abo birukanye. Nabo birukanye. Ah, adashaka kwiga. Adashaka umwarimu. Agendera. Si no kudashaka umwarimu. Matematike. Niwo mwanya wo kuja gukina. Ari guterana ibyo baterana. Akabona nk'inshuti ye barayirukanye kuko itishyuye minerval. Matematike Akahita ahaguruka. yagoye abantu benshi kamaca. Hari umunyeshuri twiganye, kandi ibaza muri kaminuza, mu gitondo, buri gitondo mu gihembwe cya nyuma, tukabyuka muri moustiquaire, twiga nyine mu gitondo, noneho nawe akabyuka yiga. Kumbe minerval yariwe kera, nawe akaba abyuka muri syllabus akiga, twese tugasohokera rimwe. Bagenzi biwe, ko ari inshuti yanjye, bagenzi bati: "Kanaka ko utaje gukora ikizami? Kanaka ko utaje gukora ikizami?" "Ntabwo yaje, ntabwo yaje." Tugahura mu rugo ga tuvuye ku kizami, nawe akaza, cyangwa hakaba igihe ataza, akaza nimugoroba. Zabaye iminsi 3 nawe se byagenze gute ko bagenzi bawe bavuze muri utakoze ikizami? Abanza kumbwira ko ari ukumubeshera, ko ati naba ahubwo ati nabarwayi, njyewe ndakora ikizami, nzuka niga. Iminsi 3 yose azuka yiga. Ndamufata akaboko, turagenda, tuja hanze y'igipangu, ntimbwiza ukuri byagenze gute. Ati: "Nariye minerval." Ati: "Bwari ubwa mbere, no muri segonderi yarayiriye." Ariko sinzi ko kenshi mwabibonaga akenshi, si hose. Wahana ariko. Ariko akenshi abanyeshuri b'ibirara babaga bafite ubwenge. N'ubu ngubu abenshi. Gusa ntibabigirire umwanya, ntibabihe umwanya gukora ama études n'ibindi, uwo mwanya ntawo nzi, ariko ugasanga umuhanga gufata. Abagabo nk'aba bahozeho kuva kera, abagabo nk'aba bahozeho kuva kera. Yakamwana atazi ikiganiro. Azamwiruka. Nuko byari byiza kwibukiranya utuntu n'utundi tw'iwacu. Turanavanze buriya, si iby'iwacu gusa, n'aha ngaha byarahabaye. Turi ikiganiro mu Rwanda, zarahabaye. Abantu bose bafite ahahise ahahise hose harasa, byakwa gusa bitandukanye gusa uko mu nyito, uko umuntu yabyitaga, ariko abantu bose bagiye bagira ubwana nuko bwagendaga bimeze. Mbashimire rero ikiganiro cyiza mukoze. Gushimira abafana ba D&D TV Show, mukomeze mukore subscribe na share na comment. Ibiganiro ngira ngo turavuga ngo ni ingaruka munsi. Ni akagaruka. Ni akagaruka rwose.